Izaza TV imuyumva kuri YouTube channel uciye none kuri channel yacu ukajya kuri YouTube channel ukandikamo Bizaza TV Rwanda. Rero dukomeza kwishimira no kwifuriza ibihe byiza mu kagira na weekend nziza mu mirimo itandukanye imenye mamukora igihe n'ino batandukanye yaba mu Rwanda abari gukora imiganda mu midugudu mu tugari igihe n'ino bagamije kugira ngo biteze imbere. Turabashimiye kandi namwe muri mu bihugu bitandukanye bya mu karere k'ibiyaga bigari ubwo n'u Rwanda, u Burundi, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, za Tanzania n'ahandi mwese muri mu karere k'Afurika y'Iburasirazuba dukomeje kubishimira atubaha ikaze. Uyu munsi rero hari amakuru menshi abagenda atandukana, gusa muranyihanganira ijwi ntabwo rimeze neza, ikirere ntabwo kiba kimeze neza, ariko n'ubundi ntacyabura kuba makuru twayabagezaho. Wikiri kuvugwa rero mu Rwanda nuko mu gisirikare cy'u Rwanda RDF ibintu bikomeje kuba byakomera, ibintu bikomeje kuba byashyirwa mu bikorwa cyangwa se byashyirwa mu ngiro, nk'uko Perezida Kagame n'ubundi umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda igihe yarahiraga yavuze ko uyu mwaka ari uwo gukora cyane, ari umwaka w'impinduka nyinshi kandi izikomeye. Ni muri urwo rwego rero ukomeje gukora subscribe ugakoresha ku biganiro byacu tukugezaho umunsi ku munsi, turagushimiye kandi kumenya amakuru ni inshingano zawe. Tunyakiri mu kinyamakuru Umuseke aho cyabanditse gifite inkuru ivuga ngo Perezida Kagame yirukanye bamwe mu basirikare bakuru b'ingabo za RDF. Perezida w'u Rwanda rero Paul Kagame nk'umugaba w'ingabo w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda yirukanye mu ngabo z'u Rwanda Major General Martin Nzaramba ndetse na Colonel Etienne Uwimana n'abandi ba ofisiye bakuru muri izi ngabo bagera kuri 19 bose. Itangazo rero Minisiteri y'Ingabo z'u Rwanda yashyize ku rukuta rwayo rwa X ariwo rwahoze ari Twitter, rivuga ko nyakubahwa Perezida wa Repubulika akaba umugaba mukuru w'ingabo yirukanye mu gisirikare cy'u Rwanda Major General Martin Nzaramba ndetse na Colonel Dr. Etienne Uwimana n'abandi ba ofisiye bakuru ndetse n'abantu bagera kuri 19. Ubundi ibi byose kugira ngo bibe nuko hari imico n'imyitwarire igihugu runaka kiba gifite k'umwihariko w'ingabo zacyo, ariko kenshi ibisirikare bitandukanye by'ibihugu bitandukanye bihuriza ku kuba kubaha igihugu, kubaha amategeko y'igihugu, kubaha ndetse no gushyira mu bikorwa umutekano w'abagize igihugu runaka uyora. Yaba ibisirikare by'igihugu cya Amerika, Ubwongereza, Ubuyapani, Ubushinwa, Afurika, hose hose hatandukanye buri gihugu kiba gifite umuco wacyo cyangwa se umwihariko wacyo wo kurwanya no kurinda ubusugire bw'igihugu runaka. Ari nayo mpamvu rero mu gisirikare iyo witwaye nabi nta kabuza afande cyangwa se ukuriye batayo runaka gutanga report ku buyobozi bukuru cyangwa se ku buyobozi bw'igisirikare, iyo basanze amakosa ufite rwose ari menshi cyane nta kabuza baguha ikiruhuko cyangwa se bagakura muri iyo nzira. Niyo mpamvu rero iryo tangazo turuvuze haruguru ryavugaga ko umukuru w'igihugu yategetse iyirukanwa ndetse n'iseswa ry'amasezerano y'abandi basirikare batu bagiye ku 195. Abirukanwa rero mu ngabo z'u Rwanda ntihigeze hatangazwa amakosa bakoze, gusa mu busanzwe imyitwarire niyo ishobora gutuma umusirikare yirukanwa irimo ubusinzi cyangwa se andi makosa yose ashobora gusiga isura mbi igisirikare cy'u Rwanda. Urabyibuka rero ko mu mwaka ushize wa 2023 ahagana mu kwezi kwa karindwi nibwo uyu Nzaramba yari mu ofisiye barimo nabo ku rwego rwa Jenerali Perezida Paul Kagame yari yohereje mu kiruhuko cy'izabukuru. Major General Nzaramba uyu turi kuvuga nuko yirukanwe mu ngabo z'u Rwanda ndetse yiyongereyeho kuri ba majoro General Aloys Muganga na Brigadier General Francis Mutiganda birukanwe umwaka ushize. Nzaramba rero hamwe n'abandi basirikare birukanywe nyuma gato y'inama yaraye ihuje
Perezida Kagame n'abayobozi bakuru mu ngabo z'u Rwanda. Majoro Jenerali Thierry Nzaramba wirukanywe mu ngabo z'u Rwanda yakoze inshingano zitandukanye zirimo kuba yarayobowe n'ikigo cy'ishuri cya gisirikare giherereye muri Najo. Yavuye kandi aho yavukiye ni mu gihugu cya Uganda mu gace bita Mpigi mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na karindwi, aho umuryango we wari warahungiye bitewe n'ibyaberaga mu gihugu cy'u Rwanda. Icyo gihe urabyibuka ko mu Rwanda Abanyarwanda benshi bari barahungiye mu gihugu cya Uganda kubera itutumba ndetse n'ihutirwa ryakorerwaga Abatutsi mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Ni umwe rero mu basirikare bagize uruhare mu rugamba rwo kubohora igihugu cy'u Rwanda, guhagarika jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Konurere naho uyu Colonel Dr Etienne Uwimana nawe wirukanywe yaraherutse kugirwa umuyobozi w'ishami rishinzwe serivisi zo gucisha abantu mu cyuma mu bitaro bya gisirikare i Kanombe. Urumva rero akenshi kugira ngo uzumve mu musirikare runaka bamwirukanye, bamwambuye ipeti runaka cyangwa se bamwambuye ubudahangarwa yari afite mu gisirikare, akenshi bikomoka ku makosa menshi atandukanye. Kimwe mu mategeko agenga abasirikare rero cyangwa se mu nshingano akunda kuba bafite ni uko byibura umusirikare agomba kurinda ubusugire bw'igihugu, kurinda umutekano w'abanyagihugu ndetse no kurinda ibijyanye n'amategeko agenga igihugu, kurinda abayobozi batandukanye b'igihugu. Rero iyo utandukiriye ku makosa runaka ku nshingano n'amategeko bigenga guverinoma runaka, nta kabuza bari kwiruka. Hari ikigaragara rero nk'ubusinzi, guhohotera, kumena amabanga y'igihugu cyangwa se niba hari ubutumwa bw'akazi bagutumyemo ntubwubahirize. Ibyo byose biri mu bishobora gutuma umugambi mukuru w'ingabo w'igihugu runaka ashobora kuba yafata umwanzuro akakwirukana, kugira ngo udakomeze kwanduza isura mbi y'igihugu, bityo ugasanga igihugu uri kucyambika isura mbi, ikitwa ubusugire bw'igihugu uri kugishyira hanze. Ikindi gishoboka rero gishobora kuba kiri hanze kigaragaza ni uko byibura umusirikare kugira ngo yambukwe ipeti cyangwa se yambukwe ubudahangarwa no kuba yakorwa mu gisirikare iki gihugu runaka, ni uko uwo musirikare ashobora kuba yagira gutya ugasanga ari guhohotera undi musirikare mugenzi we cyangwa se agahohotera umuturage ashinzwe kurinda. Ibyo byose ni amakosa ashobora kuba yatuma umusirikare runaka yirukanwa mu ngabo z'igihugu. Cyo Perezida Kagame rero yabivuze ko ari umwaka wo gukora cyane kandi ari umwaka w'impinduka ubwo yarahiraga maze akageza ku Munyarwanda icyo afite ku mutima, akanabivuga kandi akanabigarukaho igihe yakiraga indahiro za Minisitiri w'Intebe Dr Edouard Ngirente hamwe n'abadepite bo kwinjira mu Nteko Ishinga Amategeko. Nshuti bakunzi rero ba Bizaza TV Rwanda, dukomeje kubashimira kandi tubaha ikaze ku byo mukora, ibyo muca mu byose ni iterambere ryanyu n'ubundi ni ubuzima bwanyuma mushaka gukorera. Niyo mpamvu wa musore we, wa mukobwa we, ugomba gukora amaboko mu mufuka ugakora kugira ngo witeze imbere, uteze imbere n'igihugu cyakubyaye. Reka tukomeze tubashimire, ntidineguza nawe utaha. Nitwa Eric Nshimiyimana.